ngo Tanzania yarakubititse ejo. Nyine ayo niyo makuru ahari. Washatse kujya ku murongo wa mbere w'urugamba nyine mutwe tutero two kujya gushaka kumva inuzi. Barangiza barakubitwa nabo barongera basubira inyuma mu birindiro byabo. Yego. FDSE irimo irategura ibitero karundura. Kugira ngo irebe ko umujyi wa Goma babona inzira ituma uzahumeka. Yego. FDSE igize niyo yafata umudugudu umwe. Yego. Yabyina itsinzi n'amavideo menshi cyane. Ariko njyewe nakwibukije ko iriya migi izivanamo. Buriya imijyi iyo umaze kuyigota iyo Leta itemeye imishyikirano abaturage bo ubwabo nibo batangira kuyivamo n'abasirikare. Yego. Si ngombwa kujya kuyirwaniramo kwira n'imijyi ituwe cyane. Waramutse waramutse. Waramutse neza. Ni amahoro ndabona haramutse umucyo. Umucyo amaze iminsi hari umucyo mu minsi nk'itatu. Ndabona tugeze kuri 22 ukwezi noneho kukiyeho. Hakurya ejo bakubiseho biranga baraceceka. Ubundi ibihe babyita ntabwo abantu baba barwana byeruye. Bavuge ngo ni ukurwana kugira ngo bagire aho bafata. Ni ukurwana no kumvana mu mitsi. Yego. Kugira ngo bamwe bumve ibirindiro bashinze ko bikomeye. Hatagamije kuba wagira ngo reka hariya ndwane mfite gahunda yo kuhafata. Yego. FDSE ikavuga ati twe tumaze kubaka ibirindiro bikomeye aha n'aha. Rebe ko twajya mu birindiro bya M23 turebe ko twabakubita bagasa n'imbaraga bafite. Yego. Bagera bagakubitwa nyine bakongera bakigarukira. Zikere zimwe zidashobora kumara umunsi ushobora kumara nk'isaha imwe isaha imwe n'igice gutyo aba ari ukumvana imitsi ni ukumvana imitsi. Ejo twumvise ko ziriya mbunda zo zigendera ku modoka zazamutse ariko zageze Kibumba ziraceceka. Zagezeho urumva ryo nakubwiraga nyine zirahagera bakazi ni nko gukaza ibirindiro reka tutwareyo imbunda ziremereye ibirindiro. Yego. Wenda tube twamera ni nko guvate dutere uwo tugiye kugana ubwo babone ko hazamutse imbunda ziremereye ahagera kuko atari intambara yari yo kuvuga ati mugende mutere hari ahantu muhafate ikigomera gutyo. Byarangiye n'ubundi banze gushotora M23 ubwo rero ubushotoranyi bwo bwarabaye ariko ntacyo bwagezeho. Gutsimbura M23 bikomeje kubabera ibamba. Buriya nibyo bakabaye batekereza. Sadc igihe yaziye igiye kumara amezi abiri. Hafi abiri n'igice kwari buriya bajya gutangaza ko bamwe baje mu ibanga. Yego. Baratangiye no kubafasha. Umunsi hakaba nta na santimetero n'imwe nta na lokalite n'imwe nta viraje n'imwe. Ariko bakaba badashaka kumva. Yego. Buriya niho impamvu ubona n'itangazo rya African Union ubwira Tshisekedi nyabona ino ntambara mureke tuyirangize mu buryo bwa diyaloge ubw'intambara bwo ntabwo buzashoboka. Kuko uraza ubushize ingabo za Sadc zaraje zikubita M23 mu gihe kitarenze rwose ukwezi kumwe baramaze kuyirukana. Yego. Ariko ubu byarananiranye. Basanze amazi atakiri yayandi. Ubusa ntitwabyita ko Sadc ari icyuka cyo kwirira amafaranga gusa. Nubwo n'ubundi baje mu izina rya Sadc. Sadc ntabwo igizwe n'ibihugu bitatu. Ni abantu baje ku nyungu zabo byitirirwa Sadc. Kugira ko wenda na Sadc ibihugu 15 byakuzuye nanone itaba ari intambara yoroshye. Yego. Itaba ari intambara yoroshye ariko wajya kureba burya urajya mu ntambara ku yihe mpamvu. Ibihugu bimwe na bimwe kandi byinshi bya Sadc byanze kohereza abasirikare kuko babona nta mpamvu n'imwe. Ntabwo wajya kurwana n'umwenegihugu mu gihugu cye ushaka kuhamwirukana nose uramwirukana umwohereze hehe. Ntibishoboka. Niyo mpamvu ibihugu byinshi byanze kujyayo by'abasirikare. Yego. Nitujya kureba turasanga amakuru nk'uko yagiye asohoka ndetse n'ejo yasohotse ko Abatanzaniya banyu bongeye kubitwa ambushi bakicwa cyangwa operasiyo ikabica ariko
Tanzania ikomeje guceceka. Kuki iceceka nibura ntibe nka Afurika y'Epfo yatangaje abantu babiri? Aya, ah, ambo, uriya gutangaza ko abasirikare bapfuye ntabwo ibihugu byose ari kimwe. Hari ibihugu bishobora gutangaza ati twatakaje aba n'aba ngaba kubera ko umubare waragiye ubuzwi abantu baba bawuzi ku buryo nunagaruka bazakubaza. Yego. Bakoze declaration rero bakagaruka barashize yaba ari ikibazo. Bro wohereza nuna wohereza na uri bubikubaze. Niba nagaruka na uri bubikubaze. Yego. Nitamo nyine kwicecekera nyine mu ibanga rikomeye. Tanzania kudatangaza niko abari gutinya position. Nyine nibyo ngubwira nyine nibyo bishatse kuvuga nyine. Kugenda n'ubu mubare w'abasirikare nuzwi. No kujyayo ni byasabye ko bica mu nteko ishinga amategeko. Yego. No kugaruka nta uzamenya ko baje. Ariko batangaje abagwayo byakurure cyuka kibe muri opposition no mu baturage. Gusa nyine ngo Tanzania yarakubititse ejo. Nyine ayo niyo makuru ahari. Washatse kujya ku murongo wa mbere w'urugamba nyine mutwe tutero two kujya gushaka kumva inuza. Barangiza barakubitwa nabo barongera basubira inyuma mu birindiro byabo. Yego. Bite by'abasirikare ba Marawi ko bo nta na kanunu kabavugwaho. Ariko abasirikare ba Marawi hari umuntu twavuganaga ejo bundi. Ahubwo ati nibwo izi ngabo zavuzwe ko zizaza. Bakora rwose zitanahari. Bakora ingabo wenda zihari nkeya zitanga ubujyanama. Ariko utazibona mu bikorwa rwose by'urugamba. Uzibona mu mirongo ya mbere cyangwa uzibona zikoresha imbunda ziremereye. Ushobora kuza wenda ari abatekinisiye bashobora kuza ari abaganga. Yego. Ushobora kuza ari abatoza. Ba instructors. Ariko kujya ku rugamba ho ntago rwose banavuga pe nawe yarambwiye ati ntago tubabona. Yego. Dukurikije uko ibintu bimeze kuva Sadc byitwa ngo yaje abakongomani bakabyina ngo Sadc yaraje intambara M23 igiye gusubizwa iyo yavuye mu buhungiro. Ariko wagira ngo imbaraga za Sadc zaje ahubwo ari reka mbyite ari uguca intege FARDC nabo wazarenda kuko bakomeje gusubizwa inyuma birenze n'uko byari bisanzwe. Icyo nyine ukwiye kureba aho Sadc iziye niho batakaje uriya muhanda wa Yishe. Yego, hano principale barahatakaje. Niho batakarije. Batakarije iyi misozi yose ikikije Sadc. Yego. Niho batakarije iriya za Katsiru na Nyanzare. Amba ariko wajya kureba kuri social media zabo. Abapropagandiste babo. Babirirwa bikina ngo imihanda iyi niyo yafunguwe. Aha hafashwe. Bakerekana reibu. Ngo ve no soroda mu gifaransa cyabo. Aho ugasanga nyine nabyo urumva nibyo mbwira ngo nk'ubu umuntu muzima utekereza akajya kuri social media akandika ngo umuhanda ngo wa Minova ngo wafungure. Ngo gushora abantu ejo bahatambuka bazi ko umuhanda koko wafunguwe. Yego. Ugasanga barahaguye. Gusa icyo abantu bakwiye no kumenya FARDC igize niyo yafata umudugudu. Yego. Yabyina itsinzi n'amavideo menshi cyane. Byagiye bigaragara mu kwa cumi k'umwaka ushize. Wabonye ntagenuza uyu guverineri bamuha mushaki abarundi. Yego. Amavideo yasirikiye cyane. Ariko bari abapropagandiste babo birirwa bikina ngo le trois antennes bahafashe. Turakomeza ngo tugana aha n'aha mweso twahafashe. Babireba ukumirwa. Ariko bari ukugira ngo berekane ko ziriya ngabo za Sadc zihari zifite zirimo zirakora ni nko kujijisha abantu. Ngo Mayanga bamugaruye kuri fro. Inde? Mayanga, Generali Mayanga bamwicanye. Sinakubwiye se ngo ejo abajenerali ni barimo baraza bamaze kuza abajenerali 24. Mayanga se hari icyo azahindura nubwo. Oya niyo usibye na Mayanga niyo wazana n'abandi basigaye bose rano kimwe ba. Niyo naciwe we yamanuka. Ubona kiyo yamanuka ukamanura na bari abavugizi babo bikinshasa none wapana uyu njiko kayika. Yego. Ntacyo bamara. Ba Sylvain Kenge. Nibe ba Kenge.
niyo bafata eta majoro yabo ya iri Kinshasa bakayizana gukorera ubunorokizi ntacyo byamara ubundi se hari ikiruta kuba mwira minsi Sadc yarafashwe Bemba ari hariya oya buriya rero kirajya cya Bemba kwari kugira ngo banamwereke ku isaha n'isaha ifata buriya hari abantu tumaze iminsi tuvugana bambwira ngo Goma ngo Sadc ngo M23 ngo byabananiye kuyifata ariko njyewe nakwibukije ko iriya migi izivanamo buriya imigi iyo umaze kuyigota iyo leta itemeye imishyikirano abaturage bo ubwabo nibo batangira kuyivamo n'abasirikare yego si ngombwa kujya kuyirwaniramo kwira ni imigi ituwe cyane ariko nyine we buriya abantu dukunda intambara cyane yego bavuga ko abantu bajyamo bakarwaniramo iyo usomye ibitabo by'intambara iyo ukurikiye amavideo y'intambara intambara zigira uburyo zirwanywa mu buryo bwinshi cyane yego ntabwo M23 yananiwe kuba yatera umujyi wa Sadc bakarwaniramo nk'icyumweru cyose wenda babatsi bananiwe bakabatsimbura bakavamo bakagenda ariko ushobora kujya gufata inda ajya kuwurwaniramo wenda ngawutakarizamo abasirikare benshi nubwo natsinda ariko nawutakarizamo abantu benshi cyane usubiye ko Sadc n'ubundi isa n'iri mu maboko ya M23 ntaho bitaniye nashaka urugero rwa Sadc na Goma ninjya kuyirwaniramo kugira ngo nyifate nshobora kwitakarizamo abasirikare benshi cyane ariko nkoze ubu buryo ubu n'ubu nayifata kandi sinakaze abantu benshi cyane yego buriya rero intambara igira sitarategi zayo pe ubundi se bisobanuye iki kuba Goma izengurutswe kandi bukaba butakwira nta joro ryacyo amasasi atavuze mu mujyi wa Goma ibyo bisobanuye iki kandi Goma iri anserika biba bisobanuye nyine ko isaha n'isaha yageraho ikavamo ubu amakuru abari umuntu avuga n'abantu bahariya FDC irimo irategura ibitero karundura kugira ngo irebe ko umujyi wa Goma babona inzira ituma uzahumeka yego aho ngaho rero niho bashobora kuzakubita babona byanze ahubwo noneho bakwata ibintu bishoboka ko aribo bahunga izo ndabonaga Sadc irimo gucukura indaki gukaza ibirindiro byose ejo nabonye akavideo k'abanyekongo ngo b'inyeshyamba niba zitwa ngo iki ngo muri Nyiragongo babogoza ngo basabye ko ngo babaha ibifaru none ngo mayanga ngo yabyijyaniye muri Masisi none se umva aho yabyambwira ngo aho yabitwara uzumva foni nyinshi cyane nabibahereza se Masisi ho nibabikeneye nabo kuba byarwanwayo ushobora kujya kurinda Goma undi agafungura urundi rugamba yego urumva niyo mbwira ngo buriya njyewe nsesenguye neza M23 atangiye intambara ya kinyeshyamba intambara y'inyeshyamba akenshi nageze kubwira ngo igora leta cyane yego kuko bashobora kugutesha umutwe bashobora gukubita ahangaha barahumeka neza bakazagakubita ahandi ku buryo bashobora kurwana nk'ahantu nka hane cyangwa hatanu icyarimwe kandi batagamije kubafata ahubwo ari kukwereka ko bahari Sadc isobanuye iki kwira misozi kwira imiryango biriya bihugu bikomeye ko ubwo yafatwaga Amerika yavuze ati M23 nive Sadc ibihugu ukabona birahungabanye inama z'umutekano ziraterana ibiki n'ibiki oya none ntabwo ari Sadc cyane baba bareba kuko urumva Sadc n'umujyi wunganira Goma yego urumva rero Sadc yifashe Goma noneho nibwo ubuyinize burundu ze burundu rero bikaba ikibazo gikomeye nimubona abazungu basa n'abahagurutse ariko buriya baba bashaka kurengera Goma ariko buriya abanyaburayi rero bagira indimi ebyiri yego avuga kimwe akongera akavuga ikindi ku bijyanye na zino atake ziri gukorwa za FARDC zo kumvana imitsi ubundi n'indo zihomberamo kuri Goma by'umwihariko iri anserikire aya urumva normalma abantu babihomberamo ni ingabo za leta uriya M23 atangiye kurwana intambara ya kinyeshyamba yego intambara ya kinyeshyamba rero rimwe na rimwe hari igihe gahunda y'abatari ukwagura ibirindi ntabwo ari ukubikomeza yego abo bafashe noneho wo intambara n'ijya ibarambira ngo imare igihe kinini ariko leta yo intambara irayirambira yego yo kuriya yaba biriya bitero irahatakariza intwaro ikahatakariza abantu
kuko ntago babigamije gukura umuntu mu birindiro saa imwe gusa amasaha abiri ubundi bakumva n'imitsi nyine bagasubirayo yego kuba cyumweru bibiri bishize umujyi wa Sadc utara nako gufungura iriya mihanda uriya muhanda wa Minova bidakunze ko Goma ikiri en circle sibisobanuye ko Sadc yananiwe oya wireba n'uriya muhanda gusa umaze ibyumweru ahubwo fata igihe Sadc yaziye urebe n'iki gihe ubwate n'iki Sadc imaze kugeraho yego nakiba ko kuba yageza none ahubwo batakaje n'ibindi bice bari bafite uriya mujyi ibyo uriya muhanda wa ishasha w'ubyararangiye nyine Sadc byarangiye kuza kandi uko igihe kigenda niko wawufasha arushaho kuwushyiramo ibirindiro bikomeye ku buryo noneho no kuba mukura baba bigoye yego urumva kurundi hamwe ni ugutakaza kwa Sadc vuba dushobora kuzabona imyigaragambyo noneho yamagana Sadc abakongomani ntabwo bajya bihishira rwose ubu barimo barakoresha media kugira ngo berekane ko Sadc ifite akamaro bakerekana abana hafashwe byari ukubeshya yego bavuga ngo umuhanda ngo M23 ngo wafunguwe ngo Minova ngo irafunguye bateni bahafashe byahiye ibyo ni kuri social media kugira ngo abaturage bumve ko ari byo kuko wenda nk'abantu bakoze na social media kuri tere nta na kimwe cyahinduka ni kwa kundi yego nubwo rero nyuma y'amezi atatu nyuma y'amezi ane cyangwa nyuma y'amezi atanu hari igihe mu gatatu abantu barimo baratwara amafaranga y'ubusa kuko n'ubundi nawe ntacyo barusha abahinduka oni yongeye kubura ibirego ibihano ku bayobozi b'imitwe itandukanye y'inyeshyamba ariko kuri Kongo imaze iminsi yica abaturage ikoresheje za retirari mu bice mu venturi kontorora ya Rucira Rumira n'ikimwaro cyaro ni kuba itashobora guhagarika buriya bwicanyi bukorerwa abakomune bwo mu kinyarwanda yego haba muri bice bya Masisi na Rucuro haba muri Kiri hari akodeko avuga ngo bifatiye ndende ngo barwanye ngo bamwe na bamwe ngo ibihano umufatiye ibihano yibereye iwe mu gihugu se bitwaye iki yego gukunda ku rundi ruhande hari icyo byagaragaje niba hari abantu bo muri FDLR bivuze ngo ntabwo wahakana uvuga ko FDLR itakibaho yego nubwo abakongomani bayo FDLR ni ikibaho ngo umusirikare wa nyuma FDLR ngo yatashye ngo itariki ngo muri Kongo ngo ntabagihari kandi imirimo irabahana yego nabo numvishe ejo niba ari umuvugizi wabo ngo witwa Kire Ngoma yego umuvugizi wa FDLR ku butaka bwa Kongo ese wahereye uvuga ko FDLR idahari FDLR yo ntibabona uburyo bayihakana ngo bayihakana kandi kugira ngo bari abantu bavugane n'abanyamakuru baba bakoresha amatelefoni satelite tutari nabo bazikora batazihawe na leta ya Kongo ngira ngo nabo ubwabo baherutse kwitangariza babajijisha ngo bari guhaga sopa abasirikare babo ngo bazira gukorana na FDLR nacya gihe leta ya Kongo ivuga abasirikare bacu bakorana na MTZ ngira ngo harimo n'umusirikare bafashe uwo umwe wari wakoreraga Igoma ariko nyine bari ukujijisha biriya bihano oni yafashe ibyo ntabwo byambi bihitaho umwanya cyane kuko ni ikimwaro cyo kuba yarananiwe guhagarika ubwicanyi bubera hariya no kuba yahagarika ibikorwa bya FDLR niyo mbona bari abamayimayi bose ivangira abahannyi irabahannyi se ko bari nyine bari iwabo izabatwara iki nta bihano bidasanzwe nta rubyo bafashe ngo bajyanye mu nkiko yego nta bihano bidasanzwe rwose ubundi se hari igisubizo kizima gishobora guturuka kuri oni mu gihe uyu munsi MONUSCO iri gufatanya nabo gutera ibyo bibomba hari abaturage mu bikonti sibyo no gutera ibibomba hari amafoto nari ndimo kureba y'abasirikare ba Kongo muri 2014 bafashe abasirikare ba UN bo muri Ukraine hano ku mihanda bagiye kugurisha imyenda ya gisirikare mu bamayimayi n'intwaro yego ngo rero MONUSCO ariya muri Kongo uyu munsi ifatanyije na FARDC haba kuri urwo rugamba haba no gucukura n'amabuye y'agaciro rero ntacyo bihindura nyine n'abantu bamwe n'umwambaro umwe
yaba ariyo mpamvu nta musirikare n'umwe wa FARDC washyizwe mu majwi cyane rwose urumva FARDC maze iminsi bashyiraho pressure bora abati none tugurusirikare wa FARDC none barongera bagiye katwerekane ko byibura tutabo twahanye ariko atari no muri FARDC yego ubundi biriya bihano hari icyo bihindura ku buri flow y'urugamba nta na kimwe ushobora guhinduraho rwose byawo ni ku isi yose ntacyo na kimwe ugirije bihinduka yego ikitangaje ni uko n'ubundi bagenda bagakorana na ya mitwe bafatiye ibihano n'ubundi kuri flow byabo ni mu mpapuro kuko baragaruka bagakorana nabo sibo basahuze ba Kongo bwa mbere se iyo baza kuba baraje baje gukora icyabazanye kuva muri 1995 babuhereza yego uyu munsi cyose cyo mu gihugu cyari kuba cyararangiye ariko niho hantu UN imaze imyaka myinshi mu butumwa bwinshi ku isi hari niho imaze igihe kinini ni naho itageze umusaruro rero urumva nabo bafatanya n'abakongomani gukomeza gusohora kiriya gihugu uyu munsi Kongo iti u Rwanda ngo rubuzwe ahantu hose ngo rwimwe ijambo ya biriya ni ugusakuza ahantu hose none se u Rwanda urumva bo basakuza ahantu hose na bariya bavuga niko bakorana nabo ariko u Rwanda rwongera ngo iminsi ishize mbese abayobozi barwo mu gutanga ibisobanuro ntabwo dutanyisaba ntabwo yoroshye azi gutanga ibisobanuro ariko mu ijambo rimwe perezida wa repubulika we yaravuze ati nta n'uwo tuzabisaba bavuga bagira gute nawe tuzasaba uburenganzira bwo kurengera igihugu yego biriya ari ibyo abanyamerika cyangwa abafaransa bamaze iminsi badekarara bashimisha leta ya Kongo kubera ko ari nayo yari imaze iminsi itaborohereza yego uyu munsi nitujya kureba noneho amerika yabanje kwibasira M23 ndetse n'u Rwanda ruyereka rurayerurira ruyibwiza ukuri kose none bahindukiye nanone bongera bavuga kuri FDLR kuba bataravuze kuri FDLR imbere bakayivugaho uyu munsi biragaragaza iki u Rwanda rwahagutse nabwo rukavuga ati mutubwire niba ibyo mwavuze mbere cyangwa iby'inzego z'ubutasi zitandukanye n'izo ambasaderi banyu cyangwa iza politiki bivuga nonyine nabo koko bikebuye ariko baba bigaragara nyine ko hari harabaye amakosa mbere reka noneho tuze kugarukana none kuri aba bazungu ubufaransa buti uyu munsi buti nabwo bwaje ku mpande zombi butangira buvuga u Rwanda urebye bwaje mu mvugo imeze nk'iya leta zunze ubumwe za amerika nanone bugaruka kuri Kongo ariko ngira ngo nibwo muzi w'ikibazo kiri muri Kongo ubufaransa bwakwitwaye gute muri iki kibazo kuko muzi w'ikibazo gikemura buri metero ubegamiye kuko urumva leta ya Habyarimana yateguye jenoside nibwo bwayifinansije yego ashyizeho zone turi kwazi ubwo bwi muri exifari muri Kongo hari amaoperasiyo menshi kuko bafasha ageze kuza muri niba bayitaga operasiyo gute yaje muri ituri cya gihe cy'ababosco na ganda abafaransa bazayo yego bagira ngo bakomeze gushimangira ibirindiro bya za FDL birimo hariya turamo kabo karenzi uyu munsi bashatse kuza gukemura ikibazo cya hariya baba netre ntihagire abo babagamira bashaka kuvuga iki ibasabe leta ya Kongo yimura igira aba FDL bagaruke mu Rwanda nuko n'abandi batashye abakoze ibyago bazashyikirizwa ubutabera nyuma ureba ko umutekano utaboneka muri kariya karere naho abona bari abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagume ku butaka bwabo hari ibindi bindi se ni ibintu biri simple bwo ariko kubera ko avuga ko haba ibintu by'agaciro nabo ntabwo bapfa kurekura aya marira ya rutundura buruko u Rwanda rusinyanye amasezerano n'ibihugu by'Uburayi cyangwa ibindi bihugu bikomeye iyo aza aragana he oya nyine bira na none se yabuze u Rwanda gusinyana n'imiryango mpuzamahanga u Rwanda rufite karite minere zimeze neza bahumva ko ari iza Kongo ngo nta mabuye mugira ngo u Rwanda ntabwo nama ariko u Rwanda rufite amabuye y'agaciro kandi ruzi no kuyatunganya ameze neza nyine ni ukurira nakurira n'icyana bindura yego
Awe mba kubwa ndarugwa fatiri kwa mbari kukumundu mbose kusoka nina vya wanyi kungu mbifuza aliko nago vya shoto. Ijambo rya retired di David Sage usaba avuze uti kuda mu Rwanda ati ahubwo kudashyigikira M23 mu gihe nuza FRDC yifatanya yifata yinjije Kongo yinjije umwanzi wayo mu gisirikare tu Rwanda ahubwo rwaba rutareba neza cyangwa rwaba ruri kubigiramo intege nke yurarivuga iki None se wowe umuturanyi wawe umuturanyi agafata umwanzi akamutereka mu nzu uhuh wari mu gasinzira oya ngomba kumucungira hasi mu Rwanda nabwo rero ngomba kuba hasi rukaduka bikigira hafi bose yego nabwo kugira ngo ruta kugira ngo rube rutahura nini rugiye rukiryamira bajudika FDR yarabaye igisirikare gikomeye cyane nuko wino minsi yari imeze se jusa we yabihuje n'ijambo ngo ry'abadage ati iyo umwanzi wawe afatanyije n'umuturanyi afatanyije n'umwanzi wawe nabo wemerewe gufatanya n'umwanzi we mukamukubitira hamwe yababwije ukuri na urumva umusirikare we najya ajya hirya ntabwo rizamura ya mvugo z'abakongomani ngo cyangwa yaba FDR ngo Uganda nayo ifashe mu Ventura none se ikibazo nuko bavuga u Rwanda ariko barangiza abagande bavuga bo nibo bavuga nabira se gusa yavuze ni bashobora kuvuga Uganda yego baravuga u Rwanda ryonyine gusa barumva abanyapolitike babo bose bavuga ku Rwanda gusubya bari abapropagandiste babo Uganda barabitinya mbere ko rworoshye kuvuga mu kanwa ariko koko kuki batavuga Uganda bakavuga u Rwanda none se umupaka wabunagana ntabwo M23 ahantu iri ku mupaka no ku mupaka wa Uganda oya nayo M23 yateye irwana n'uyu munsi yaturutse Uganda eh ariko niba bavuga Uganda bavuga u Rwanda kandi inahunga yahuze i Uganda yahunze n'ubwoba nyine ariko no gutinya u Rwanda wahita wibaza noneho M23 yafashe Goma bavuga ngana iki ntabwo bavuga ko ari mutoro bakora abanyarwanda bambutse bagafata gusa ya reka nkureke rero ujye mu mirimo yawe ndabona n'amasaha akuze ugira umunsi mwiza sawa urakoze.